Shalom, shalom. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana n'abane nawe. Mwaramutse neza. Mbahaye ikaze mu gitondo cy'umugisha cy'amasengesho yacu mu gitondo ya nibature cyangwa se isengesho ry'umunsi. Ndakubabwira ngo tujye dusohoka mu nzu zacu twabanje kwiragiza Imana muri gahunda zacu. Biba byiza cyane kugira ngo Imana ibane nawe, irinde intambwe zacu, irinde intambwe zawe. Niyo mpamvu rero mba nababyukije kugira ngo dusenge twiragize Imana kandi twumve n'icyo Imana ivugana natwe. Turi ku munsi wa gatatu. Imana ishimwe cyane namwe muri nijoro, turabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Muri kumwe na profete Robert. Reka dusenge hanyuma twumve ijambo tugiye gusengeramo kuri uyu munsi wa none. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana wo kwizerwa kandi uri Imana idahinduka, uri Imana ivuga bikaba kandi utegetse birakomera. Mu izina rya Yesu turasenze ngo reka imbaraga zozuruke zeze bane natwe mu isengesho, ritube isengesho ry'umugisha, ritube isengesho ridasanzwe. Kandi Imana turasenze ngo uyu munsi wigaragaze, iri ijambo tujye kuganira ritube ijambo ry'umugisha, rigira hano tugeze n'ahantu ridukura. Kandi uyu munsi iri ijambo ryirwe mu mitima yacu, riduhuze n'icyo tugusaba kuri Imana ifite imbaraga. Urakoze Mana kutwumvisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana iguha umugisha wawe wahageze, uri kumwe natwe mu gitondo, uhabwa umugisha n'Imana. Tugiye gusengera mu ijambo turi busange mu imigani ibice 22 n'umurongo wa 4. Ngiye kubwira imigisha itatu Imana iguhaye. Buriya hari imigisha Imana iba yaratugeneye itatu. Ngira ngo abariyo dusengeramo mu izina rya Yesu Kristo. Imigani ibice 22 n'umurongo wa 4. Haravuze ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka. Ingororano ye ni ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Nicyo jambo ngira ngo dusengeremo tuganire. Ndagusaba uhageze uri kumwe natwe online sharing. Bariko abantu batatu Imana iguha umugisha. Wabwira ati ni mubyuke mubane natwe mu isengesho ry'umunsi. Hari igihe umuntu abyuka na gahunda yirukanga, benshi bayiwe no gusenga. Ariko jya usengana natwe online. Yesu ashimwe cyane. Sharing abantu batatu Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Ushobora no gusharinga kuri status yawe, babwira ati mubane natwe mu isengesho ry'umunsi mu izina rya Yesu. Muzaniye ijambo rivuga ngo hari imigisha itatu Imana yakugeneye, nifuza ko uyihabwa umunsi wa none. Ijambo ravuze ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingorano ye n'ubukire n'icyo yo n'ubugingo. Buriya umugisha wa mbere Imana yakugeneye ni ubukire. Ntabwo Imana yakuremeye gukena, ntabwo Imana yakuremeye gusabiriza, ahubwo kuko ijambo ravuze ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, akubaha Imana akagenda mu nzira z'Uwiteka, ingorano ya mbere, umugisha we wa mbere ni ubukire. Niko ijambo rivuze. Ndagira ngo uyu munsi wa none bisobanurwa ngo Imana yaturemeye ubukire. Ujya kuvuka si impanuka, ushobora kuvuka kumanuka ku babyeyi batarabitekerezaga, ariko kuba waravutse, wavutse mu mugambi w'Imana. Rero ingorano ya mbere cyangwa se umugisha wa mbere Imana yakugeneye ni ubukire. Satani icyo yakoze, agenda akwima bwa bukire, agenda kunyuza muri za nzira zirimo ibibazo, agenda kunyuza muri za nzira zirimo ubukene. Ariko ntabwo ubukene ari impano y'Imana, ntabwo ubukene ari umugisha uva ku Uwiteka. Oya, nta nubwo ari karande, ni karande ahubwo zo miryango, ariko Imana yakugeneye ubukire. Wa muntu unkurikiranye, tugiye gusenga isengesho umugisha wa mbere w'ubukire. Uyu munsi Imana iguha ubukire, uhure n'ubukire bwawe, ukwezi Imana iguha ubukire, ubuzima ushigaje ku isi ube mu bukire bwiza. Ubukire burimo Imana, buri ubukire bw'isi butandukanye n'ubukire bw'Imana. Kuko ubukire bw'isi ejo urakira ugahomba, ejo urakira ejo ugakena, ariko ubukire bw'Imana ikuzamura, ntushobora gusubira inyuma. Umugisha Imana itanga niyongeraho umuvumo. Umugisha utanga mwami wanjye niwongera umubabaro, abakumenye bafite amahirwe no ku munsi mubi bazakomera. Umugisha utanga mwami wanjye niwongera umubabaro. Sora ngo umugisha Imana itanga na mubabaro. Rero nagusaba ngo uyu munsi tugiye gusezerwa ngo Mana ubukire waturemanye, ubukire watugeneye aho buhishe, aho bwafungiwe buzi, twakira ubukire bwacu mu izina rya Yesu. Mana nsengeye umuntu, nanjye kandi nisengera. Uravuze ngo uzakubaha agaca bugufi, umugisha wa mbere, ingorano ya mbere n'ubukire. Sengeye mwami uyu muntu ukenye. Hari igihe umuntu aba afite ubukire ko adafite amahoro, yuzuye umubabaro. Kandi ijambo uravuze ngo umugisha utanga niwongera umubabaro. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu uyu muntu muhuze n'ubukire bwe, muhuze n'ubutunzi bwe,
muhuze n'uyu mugisha w'ubukire mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi wa none, uku kwezi, uyu mwaka, imyaka shigaje, nezeza umutima we umuhuza ubukire, ubukire bwuzuyemo amaraso ya Yesu Kristo, ubukire bwuzuyemo ubwiza bwawe, ubukire buvuyemo biganza bya nako busa. Haleluya. Namusengiye mu izina rya Yesu, niyakire ubukire buva kuri wowe. Urakoze Imana kubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Akira ubukire buva ku Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Vuga ngo ndabwakiriye. Icyakabiri yavuze ngo ni icyubahiro. Mu buzima busanzwe nta muntu udakunda icyubahiro. Nta muntu udakunda kubahwa. Turabikunda. Ni ibintu tuvukana. Buriya uwo ari wese avukana ubwibone. Nta muntu utavukana ubwibone. Iyo uzasanga n'akana gatoya ushobora kugaha ikintu kikakanga kandi kataranavuga. Wagashira amazi akonje kakarira, wagashira mwashyushye kagaseka. Wagaha ibiryo kakabyanga, wagabika. Niko duteye. Anyuma Imana yavuze ngo icyubahiro, nta muntu udakunda icyubahiro. Hari icyubahiro abisi baguha, akaba n'icyubahiro uhabwa n'Imana. Nuze kubihuza n'icyo abantu baguha. Reka Imana ibanze ikwemere, nimara kwemerera kwemeza n'abantu. Icya mbere ni umugisha, ni ubukire, icya kabiri ni icyubahiro. Nta muntu udakunda kubahwa, kumwubaha. Abantu saka kubaha bakakure bati nyakuba warunaka umva bikunejeje uzitegereza umuntu akwisa ikintu runaka utaro udafite cyangwa se utaragera ari akantu gahita kaza muri uko nako kwishira hejuru ako singubwira ngo wishire hejuru ariko icyubahiro kirimo witeka icyo kivuye ku Mana kirangwa n'iki kirangwa no gucya bugufi no kubaha uwo ari we wese no gufasha uwo ari we wese bitandukanye n'ibyisi ibyisi wumva ngo abantu bakuramye bagusingize no ariko icyo cy'Imana abantu barakubaha bakubaha imbuto zawe bakubahera amagambo yawe bakubahera imirimo yawe kubera iki hari icyubahiro Imana iba yaguhaye aka kanya ndagusabira rero ngo Imana iguhe icyubahiro hari icyo wahoranye uragitakaza hari icyo wari ufite kiragenda uyu munsi wa Imana yongeye iguhe icyubahiro yakugeneye mu izina rya Yesu wubahe mu rugo rwawe wubahe mu kazi ahantu hose wubahwe kubw'ineza y'Imana mu izina rya Yesu Kristo uwo ni umugisha wandi wa kabiri Imana itanga icyubahiro Mana ndasenze mu izina rya Yesu reka uyu muntu umurikiranye umuhe icyubahiro mwami icyubahiro cyo gitandukanye icyubahiro cy'isi reka mwami ubikore kwibahisha yakire icyubahiro yakire kwemerwa yakire igitinyiro kubw'ineza ya ndabizi uyu muntu afite icyubahiro aba afite igitinyiro nta mbaraga z'umwijima zimurwanya nta mbaraga z'abademoni zimurwanya hari igitinyiro kiba kiriwe urakoze Mana kuduha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Wakira icyubahiro cyuzuye ubwiza bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Icya gatatu, umugisha wa gatatu unakomeye. Abantu benshi bakunda kuwuheraho, ariko Imana si yo yahereyeho, we yarawushoborejeho. Hari impamvu Imana yawusohorejeho, sindibuze kubisobanura, byafata umwanya munini, kuko turi mu isengesho ry'umunsi, mu isengesho rya mu gitondo. Umugisha wa gatatu ni ubugingo. Ubugingo. Iherezo ryiza. Buriya turahatana turwanira ibyiza dushakashaka ubuzima imibereho oke ni byiza kuko n'ibyo Imana yatugeneye ariko hari n'ubugingo kuko mu isi si iwacu ntuzibeshye ngo ugire ngo mu isi ni wowe hari abapfa mu uzi bakurusha ubushobozi bakurusha amashuri bakurusha imiryango bakurusha ubutunzi bakurusha ubwiza barapfuga sigara we nacu warusha kubera iki igihe cyabo cyageze wowe impamvu utarimo gupfa imunsi wowe nuragera ari kuzagera nge nawe igihe kizagera dufite iwacu ariyo mu ijuru kandi ngo tuzagere iwacu tuzakora imirimo yo gukiranuka tuzabiharanira tuzabikorera Imana ishimwe cyane ariko ikimige umugisha wa mbere Imana iduhaye ni ubukire. Ubukire bufite Kristo, nari mvuze ngo ubukire bufite Kristo, nakwibona, nakwishira hejuru, nakwiyemera, nagukandamiza abantu. Iyo bufite Kristo, urangwa no guca bugufi. Icya kabiri ni ukubaha Uwiteka. Ukamwubaha, ukazirikana abantu, kubaha abantu. Ntabwo ushobora kubaha Imana utubaha umuntu. Iyo wubashye umuntu, wubashye Imana. Hari igihe umuntu yasuzugura abantu akavuga ngo yubaha Imana. Wubaha Imana se utarabona utarazi. Iyo wubashye umuntu, wubashye Imana. Yesu ashimwe cyane. Rero icya mbere Imana iguhaye ubukire yakugeneye, icya kabiri Imana ikuhaye icyubahiro yakugeneye, icya gatatu Imana ikwemereye ubugingo. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umugisha Imana iguhaye ikwemereye ubugingo. Kuzagira iherezo ryiza, kuzicarana n'abera, kuzakira muri cya gihugu tuhora tuvuga. Wowe n'abaye bose, Imana irabikwemereye. Yesu adufasha cyane. Icya mbere umugisha wa mbere ikwemereye ubukire,
mugisha wa kabiri kwemera icyubahiro mugisha wa gatatu n'ubugingo uhoraho uzicana bera bisondera ngo iminsi usigaje imana igiye kubana nawe kuko imana ikwemera ubukire n'icyoro n'ubugingo imana ikwemera ibyo bintu bibiri icyambere ubukire n'ubugingo itangira kukuyobora ntabwo uzongera kwiyobora igiye gutangira kugiye kuyoborwa n'imbaraga z'imana mu izina rya Yesu Kristo icya gatatu n'ubugingo ibyo bizaguhesha ubugingo mu izina rya Yesu Kristo izo nizo mana eshatu imana yatugeneye hari igihe abantu batabizi iya mbere n'ubukire uyakire iya kabiri n'icyubahiro uyakire iya gatatu n'ubugingo buhoraho ndakwifuriza izo mana uko ari eshatu ndakwifuriza izo mana uko ari eshatu kandi iya gatatu y'ubugingo twese tuzahore mu bwami bw'imana turamye imana duhimbaza imana tuvuge neza imana mu izina rya Yesu Kristo tugiye gusengera muri izi mana eshatu kuri isengesho rya mu gitondo kuri isengesho ry'umunsi wa none imana iziguhe kandi ndabizi niziguha izakuyobora ntabwo uziyobora izakuyobora n'ibintu nzi kereka yari imana uzisi yari izisiho uriyobora uragukana bivamo ariko iyari zivuye ku mana ntibikunda ntushobora kwiyobora rwose ariko izi mana eshatu niba wari unazifite irashobora kuba wari ufite ubukire imana iguha icyoro kiva ku mana wari ushobora kuba wari ufite n'ubukire bw'isi reka imana iguha ubukire bwawe butahomba butazateza ngo cyamunara ngo bagusohoye ngo oya hari ubukire bw'imana reka imana iguha icyubahiro kuko n'imana iguha icyubahiro kuko abantu bashobora guha icyubahiro umunsi umwe ukwezi umwaka ejo bakabitesha agaciro uyu imana niguha icyubahiro n'ikitengero ubugingo uhora n'uwiteka ubutanga imana yagukwemera mu izina rya Yesu dusenge isengesho kuri uyu munsi wa none imana y'imigisha itatu iyiguhuze nayo kubwe neza yawe mana mu izina rya Yesu tugushimye ko waturinze mu iri joro tugushimye ko bukiye amahoro ndasenze ngo mu izina rya Yesu reka isengesho tubere isengesho ry'umugisha dusanze hari imigisha itatu watugeneye turayisomye kandi turayizeye senge buri wese mwamunkurikiranye ndamusenge ngo reka imigisha itatu ayakire mwami uwo ari we wese umunkurikiranye aho ari imigisha itatu ayakire iy'ubukire iy'icyubahiro iy'ubugingo mwami iyi ni imigisha uwo ari we wese mu buzima bwe ahora yifuza ahora ashaka ahora aharanira ariko ntitubashe kuba twayigeraho ariko kuko uvuze ko uduhaye imigisha itatu mwami urakoze data twese reka uyu mugabo imigisha imugereho reka uyu mugore imigisha imugereho reka uyu musore umukobwa imigisha imugereho n'abana batiye imigisha mwami ibagereho mu izina rya Yesu Kristo rinda intambwe zacu uyu munsi wa none gahunda zose twerekejemo zitubere iz'umugisha kandi uyu munsi utubere umunsi udasanzwe bamarika abarinzi baturinde kubwo ineza yawe ibitavuga imana kuri twebwe bitsindwe imigambi ya satani inama zari zitwicariye turazirukanye ku buzima bwacu duhagaritse ibicantege duhagaritse ibyatugusha duhagaritse impanuka duhagaritse n'ibindi bisitaza byose mu izina rya Yesu mwami uyu munsi wa none ubuzima bwacu tubuteretse mu biganza byawe ngo wari utubere imana muri byose turagushimye kutwumvishije kandi uje kubana natwe icyoro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen mbifurije umunsi mwiza mukomeze guhirwa n'imana imana ikomeze kubagira neza ubwiza bw'imana bwirirwane nawe haleluya twari mu isengesho ry'umunsi rya mu gitondo mbifurije rero komeza kugira ibihe byiza gahunda zose muri bwerekezemo uwiteka akugenda imbere mu izina rya Yesu mwari kumwe na profete Robert bakunda nuze kugenda udakoze subscribe nuze kugenda udakoze abone cyangwa se usharinge link mu nshuti zawe habwo umugisha n'imana mu izina rya Yesu kandi abakunda bye bye.